hari ibintu usabwa gutandukana nabyo kugira ngo Imana yongere kugarukeho. Hari ibintu usabwa gutaka kugira ngo wongere wumve ijwi ry'Imana. Hari amakuru Imana izaguha uko wasigaye wenyine. Bibiravuga ngo umugisha Imana itanga ntiyongeraho umubabaro. Burya kugira amazu si ikimenyetso cy'umugisha. Kugira amamodoka si cyo kiranga umugisha. Oya, oya. Harabifite ariko bafite amarira bararabarira kandi ngo umugisha Imana itanga ntiyongeraho umubabaro. Nari ngufite ubutumwa mvuga ngo gira umwanya wawe wenyine n'Imana. Hari ibyo ishaka guhindura, hari ibyo ishaka kurema, hari ibyo ishaka gukuraho n'ibyo ishaka gushyiraho, ariko gira umwanya wawe wenyine n'Imana. Gusengana n'abandi ni byiza, kuba mwitara, ariko gira umwanya w'umwihariko wenyine n'Imana. Uyu mwanya nuwugira hari ibyo Imana izagukorera. Uyu mwanya nuwugira hari amateka Imana izahindura. Uyu mwanya nuwugira hari ijwi ry'Imana utumva guzumva. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibaho umugisha. Reka twongere dushimire Imana kwiduhaye uyu mwanya, namwe tubashimire kandi Imana ibaho umugisha. Mwanya wanyu mukoresha, ubutunzi bwanyu mukoresha, mufatanye natwe kwamamaza ubutumwa bwiza. Ibyo ngibyo Imana igi bibahera umugisha. Reka dusenge Imana maze dusabe Imana kubana natwe. Turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Umpe imbaraga kandi umpe ubwenge kandi ushoboze kuvuga nk'uko wambwiye kuvuga, maze imitima igiye kwakira ihindurwe n'iri jambo kandi rigira icyo rirema mu buzima bwabo, ubw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri, mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome igitabo cy'Itangiriro ibice 32, duhere ku murongo wa 23 tugeze ku murongo waho wa 30. Hari ijambo rivuga ngo abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore bombi n'ishorekeze zombi n'abana be uko ari 11 yambuka icyambu cya Yaboki. Arabajyana abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose, Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya, bageze mu museke abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi w'inyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati singure ku rutampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati ni iki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima. Ijambo rivuga ngo kuba wenyine bigira icyo bihindura mu buzima bwawe, cyangwa gusigara wenyine hari icyo birema mu buzima bwawe. Mbibutse ko uyu Yakobo Imana yahinduye izina ikamwita Isiraheli, hago rino zina aribonye atarikoreye, aribonye yarivunikiye. Ndashaka kuvuga muri ngo gusigara wenyine, kugira umwanya wo kuba wenyine, kugira umwanya wo kubana n'Imana wenyine, kugira umwanya wo kwihererana n'Imana wenyine. Hari ibintu bisaba kubana n'Imana wenyine, hari ibintu bisaba ko wihererana n'Imana wenyine, nta wundi muri kumwe, uri wenyine. Yakobo uyu nguyu yavukanye n'uwitwa Esau, kandi bavuka Imana yavuze. Bibutse ko mama wabo yatinze kubona urubyaro. Isaka ari we se ajya kumwingingira ku Uwiteka ngo Uwiteka yemera kwinginga kwe, amuha gutwita cyangwa amuha gusama.
ngo umunsi yamenye ko atwite yagiye kubaza Uwiteka. Ntabwo yigeze ajya kubaza doctor, ntiyigeze ajya kubaza ecography. Kuko burya ecography igaragaza kutwita umuhungu, igaragaza kutwita umukobwa, igaragaza kutwita impanga. Ariko mbibutse ko ecography ntabwo igivuga umwana utwita icyo azaba. Ariko zimwe mu nyungu zo kubaza Uwiteka, akubwira kutwita umuhungu cyangwa umukobwa, akakumenera nibanga, akakubwira icyo uwo mwana azaba. Yabwiremeya ngo nakumenya utaraba urusoro mu nda ya mama wawe, ndakweza ndagutunganya, nkwereza kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga. Icyo Yeremiya azaba, Imana yakigennye akiri mu nda. Haleluya. Mbibutse ko Samusoni Imana yamuvuzeho ataravuka, ivuga icyo azaba bataramubyara. Haleluya. Izo ni zimwe mu nyungu zo kubana n'Imana wenyine. Mbibutse ko Imana isanga umugore wa Manowa nta wundi bari kumwe, yari wenyine. Biramubwira ngo uzatwita, imuha amakuru, atasha ha Manowa amakuru. Manowa tuwo muntu w'Imana butumwe yongera agaruke muri twebwe, ariko yamusanze wenyine. Ngo ajya ku Uwiteka, Uwiteka bango mu nda yawe harimo amahanga abiri, amahasa, impanga. Kandi gakuru azaba umugaragu wa gatoya. Iryo banga ngo ryari rizwi na nyina w'abana gusa. Igihe cyo kubyara kirageza. Mbibutse ko na Hagayi ari mu nzira, Imana marayika yamusanze ari wenyine. Hagayi marayika yamusanze ari wenyine, nta wundi bamusanze, yamusanze ari wenyine. Amubwira iby'umwana atwite, arabyara. Ngo habanza Esawu, ngo avuka ari coya, ngo ameze nk'ufite ubwoya bwine, ari coye, ngo atukure. Ngo hakurikiraho Yakobo amufasha agatsitsina, kandi abwira ngo bakiva mu maraya bazatandukana. Esawu ngo aba hafi ya se, ngo yakundwaga na se, ko ngo yajyaga amuha ku muhigo yahize. Yakobo nawe ngo akundwa na nyina, akabana mu mahema. Muzi uburyo ngo Yakobo yari yasigaye mu rugo atetse sawa avuye guhiga, ngo azashonje, ati wampaye kuri ibyo bitukurunda, ati byerekana umwe umugisha wawe. Ku bundi abana bakuru nibo bahabwaga umugisha, nibo bari bakuru nyine, nibo bagomba kuraga umugisha. Undi atese umugisha n'ubundi ko inzara inyishe, amugabira umugisha akoresheje akanwa imbaraga zo kwatura. Ibyo bintu waturage ubanzura ibyo watura ibyo ari byo. Hari igihe umuntu asanga akurikiranwa n'ibyo yatuye n'akanwa ke, cyangwa agasanga abana barahura n'ingaruka z'ibyo batuyeho. Arawumugabira, biravuga ngo Isa amaze gusaza atakibasha kubona, yumva ubuzima bwe buri kurangira, yumva agomba guhesha umwana w'umugisha kuko niyo agomba kuwuhabwa. Abwira Esawu ati genda ushakire muhigo, ntecyari inyama ziryoshye, uze nguhe umugisha mwana wanjye ntarapfa. Ngo nyina w'abana bayabyumvishe yibuka ko Imana yavuze Yakobo itavuze Esawu, ngo ahita abaga umwana w'ihene w'intama, arawuteka ateka umufu uryoshye, ngo ahereza umwana ati kandi ntugendere aho ngaho, ufate uruhu rw'ihene ko ntabwo yifite wowe, ugende urwomekaho se ari bujya akora, maze ugenda guhesha umugisha. Aragenda bigenza uko nguko, akivuga umugabo umusaza ati nubwo nkoraho nkumva na Esawu, ariko ijwi numva ari Yakobo. Birangira musabiye umugisha. Esawu nawe ngo aza kuva guhiga, akihagera ati dawe rwose muhigo nta uzanyisabira umugisha, undaturinda. Ati na Esawu ati yo, ati umugisha wose nawutanze, wose nta n'agake nawutanze. Uburyo Yakobo yaje guhunga, aragenda ajya kwa Labani, yahuye n'ibintu bitandukanye, ahunga Esawu mwene se, kubera ko yari yamuriganyije inshuro irenze imwe. Ntabwo nibuvuge nawe uko bamuriganyije, sindi bitima, ariko ndashaka kutinda ahantu ngo agarutse
agaruka yarahawe umugisha, agaruka afite amatungo, afite abagore, afite ishore, afite buri kimwe cyose, kubigaragara afite umugisha, ariko afite izina ritahawe umugisha, afite izina ribi ryitwa ko ari umuriganya. Ngo bageze ku cyambu cya Yaboki, yari amaze kwakira amakuru amubwira ngo Esawu nawe ari mu nzira aza amusanganira, kandi ngo ari kumwe n'abantu 400. Esawu Yakobo agira ubwoba bitewe n'ibyo yakoze n'ubyo yariganyije umuvandimwe we, ngo afata amatsinda, itsinda rimwe akariha amasho n'ibintu byose atigenda. Nuhura na Esawu umubwire ngo aya ni amasho, ni impano Yakobo akoherereje, ariko nawe ari inyuma. Ngo yabikoze agira ngo arebe ko ibyo bintu byaza gucobya uburakari bw'umuvandimwe we Esawu. Ngo byose amaze kubyambutsa, abagore n'ishore cyamaze kubambutsa, abana bamaze kwambuka, ngo asigara wenyine, asigara wenyine. Hari umugisha twakiri iyo twasigaye twenyine, hari amakuru twakiri iyo twagize umwanya wo gusigara twenyine. Mbibutse ngo Aburahamu ari kumwe na Loti ntiyari acyumva ijwi ry'Imana, ntiyari acyumva imigambi y'Imana. Ngo ari ku munsi yatandukanye na Loti agasigara wenyine, nibwo yongeye kumva ijwi ry'Imana. Hari ibintu usabwa gutandukana nabyo kugira ngo Imana yongere kugarukeho, hari ibintu usabwa guta kugira ngo wongere wumve ijwi ry'Imana, hari amakuru Imana izaguha uko wasigaye wenyine. Ngo Aburahamu abwira Loti ati two gupfa ubusa muvandimwe, abashumba bacu bo gushwana kandi turi abavandimwe, reba ahantu hakubonereye aba ariho uhitamo, nanjye ahasigaye ndafata aho ngaho. Umunsi yafashe umwanzuro wo gutandukana nawe nibwo yongeye kumva ijwi ry'Imana. Hari ibyo usabwa gutandukana nabyo kugira ngo wakire umugisha, hari ibyo usabwa gutandukana kugira ngo wongere wumve ijwi ry'Imana, hari ibintu utakwakira ukiri kumwe. Muri byo ngo muze mwenyine munsanga ahantu hatari abantu. Yakobo ngo amaze kwambutsa abagore, amaze kwambutsa inshoreke, amatungo amaze kuyambutsa, ngo asigara wenyine, asigara wenyine, asigara wenyine. Ariko ngo akisigara wenyine haza umugabo witwa Marayika. Uyu Marayika ntago Yakobo yari afitanye nawe randevu, yasigaye wenyine badafitanye gahunda. Ariko Marayika abonye asigaye wenyine, ngo nibwo yaje ngo akirana na Yakobo ijoro ryose. Ngo baraciyandura ati nekura undi ntasinkure kuruta mpaye umugisha. Ariko iyo urebye ibintu Yakobo yari afite, yari akeneye uwuhe mugisha? Bibiliya ivuga ngo umugisha Imana itanga ntiyongeraho umubabaro. Burya kugira amazu si ikimenyetso cy'umugisha, kugira amamodoka si cyo kiranga umugisha. Oya, oya, hari ababifite ariko bafite amarira bararabarira, kandi ngo umugisha Imana itanga ntiyongeraho umubabaro. Mbibutse ko Yabesi ngo yari afite umugisha, ariko ngo yari afite izina ribi, yiswe na nyina kubera ibihe yavukiyemo. Ngo ariko nta kindi yakoze, ngo amaze kumenya ko hari Imana ihindura amateka. Hale, amaze kumenya ko hari Imana ihindura amateka, ngo arasenga abwira Imana ngo Mana umbe umugisha rwose, undinde ibyago ntibimbabaze. Hari amazina twitwa rimwe na rimwe tugakurikiranwa n'amazina twizwe, ntituzi impamvu twayizwe. Ngo bigeze mu museke, Marayika ati ndekuru, undi ati singure kuruta mpaye umugisha, undi ati witwa, undi ati nitwa Yakobo. Ati kuva uyu munsi ntuzongera kwitwa Yakobo ukundi, ngo isi Isiraheli, kuko wakiranije Marayika n'Imana ukanesha. Ngo ahita amubaza ngo witwa nde, undi ati urabishakira iki, ngo amuha umugisha, amuha umugisha. Icyambu Yakobo yambutsa zina afite izina ribi, yongeye kucyambuka Imana yamuhinduriye izina. Reka nkubwire ngo gira umwanya wihererane n'Imana, gira umwanya uve mu bantu. Asigara wenyine akirana na Marayika, atari kumwe n'abana, atari kumwe n'umugore, imitungo yayambukije akirana Marayika. Icyambu yambutsa afite izina ribi, yongera kucyambuka Imana yamuhinduriye izina.
nari ngufite ubutumwa mvuga ngo gira umwanya wawe wenyine n'Imana. Hari ibyo ishaka guhindura, hari ibyo ishaka kurema, hari ibyo ishaka gukuraho n'ibyo ishaka gushyiraho, ariko gira umwanya wawe wenyine n'Imana. Gusengana n'abandi ni byiza, kuba mwita, ariko gira umwanya w'umwihariko wenyine n'Imana. Hari ibyo ishaka gukora kandi hari ibyo ishaka gukora. Imana ibaho umugisha, Imana ibagire neza. Ndagira ngo dusenge. Nkwingingira Imana, nanjye nyinginga uwo mwanya ugire wo kubana n'Imana wenyine. Nababwiye ngo Aburahamu ataratandukana na Loti ntiyaracyumva ijwi ry'Imana. Umunsi batandukanye yumva ijwi ry'Imana. Hagayi yasanzwe na marayika ari wenyine, nta wundi bari bari kumwe. Yabesi yamenye yuko akwiye gusenga, nta wundi basenganye. Niwe wari uzi ikibazo afite, yasenze wenyine kandi Imana ngo imuha nk'uko yasabye. Uyu mwanya nuwugira hari ibyo Imana izagukorera. Uyu mwanya nuwugira hari amateka Imana izahindura. Uyu mwanya nuwugira hari ijwi ry'Imana utumva guzumva. Reka dusenga Imana. Imana turagushimiye kuri Imana nziza, uruwo kwizerwa kandi uruwo kwiringirwa. Ababyeyi reka bagira uyu mwanya kwiherana nawe, ubamenera amabanga y'iby'ingo zabo, ubabwira uburyo bakubaka ingo zabo, ubabwira uburyo barera abana babo. Abagabo tugenzereze gutyo, abasore tugenzereze gutyo, abakobwa bagenzereze gutyo mu izina rya Yesu. Maze ijwi tutumvaga turyumve, ubusabane twagiraga tubugirane ko twagiranye umwanya nawe. Ndagushimiye kubyumvishe kandi kubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusana n'ibyo twibwira, kuko imbaraga ze zidukoreramo mu izina rya Yesu Kristo. Amen.